Ngiye guhamagara umukobwa udutera, udusiga makeup, ari busiga makeup bano bantu bakomeye. Mubwire ngo nifuza ko dukundana. Ni prank, numva ukuntu arabivuga. Umva bika, Imana imfashe, Imana imfashe musangeho. Ni umushuti wanjye udusiga makeup, ni umushuti, ni umukobwa umeze ute, Riri? Meze neza bu. Uba rero nkubwire. Yo. Riri, umva, nifuzaga nyine ko dukundana. Yego chérie, wakunda ukundana nande rero? Nyine nifuzaga ko njye nawe dukundana. Nyine nyine se si ubyumva nyine iby'abakobwa nyine, kwa kundi umukobwa n'umukobwa bakundana, n'umuhungu n'umuhungu bagakundana. Oya se. Ni ukuri nabishakaga pe. Urashaka ko dukundana mu buhe buryo? Nyine dukundane, ntabwo ubyumva bika. Umva baza. Riri, kubona abahungu baduhemukira, ubundi twakikundaniye turi abakobwa, dukundana n'abahungu bakaduhemukira. Ubwo rero njyewe nari nafashe umwanzuro, ndavuga ni ngomba gushaka umukobwa tukikundanira. Kandi iby'abahungu wabihaye. Ibi by'abahungu nabihaze, ndi kumva nshaka umukobwa akaba rero tuzajya twikundana. Buriya abakobwa bajyana imico myiza, buriya ni n'abana beza. I know. Noneho twikundanira nyine nk'uko wakundana na boyfriend se? Tugakundana nk'uko wakundana n'umuhungu. Yego bane yanjye. Mu Kinyarwanda nyacyo, ubwo ngubwo ni abagwe, ni abatinganyi. Eh? Ni abatinganyi, ni abagwe, babivuga gute? Ntabwo mbizi, ni ukuri. Nyine ubwo ngubwo byaba bitwa kwa kundi tubona abahungu bakundana n'abahungu. Araseka abahungu bagihari bafite umuco. Uracyizera ko hakiriho abahungu koko, Riri? Yego, barahari. Kubera icyo wataye ibyiringiro yuko ushobora kubura umukunzi mani? Ni abahungu bakibaho. Ngewe ubu ngubu mba numva nta n'umuhungu nkeneye mu buzima bwanjye. Umva, iyo imodoka igutaye ku cyapa, urumva, mani, urahagarara ukongera ugatega iyindi. Ubwo se ungiriye inama yo gukomeza nyine gutegereza? Nyine nkugiriye inama ngo fungura umutima wawe, urukumva, wiyiteho, wikunde cyane. Abasore b'u Rwanda ni beza, usibye n'abo mu Rwanda n'abandi bo mu mahanga bazaza baturutse impande zitandukanye kandi baguhitemo. Nose Riri, uranyanze? No, urabizi ukuntu ngukunda bya danger. Bya danger. Uri akana keza, utwana neza, mbese ikintu mama waguhaye urabyibuka neza ukuntu ukinzaniraho mwa tukagisangira. So you are my best friend. Ariko ibintu byo gukundana n'abakobwa wowe byorera, ariko nyine ndagukunda pe, bya danger, ariko Ubwo umwunda nka murumuna wawe? Joye, ubwo ndashaka kumbera chérie. You are my Njyewe nashakaga kumbera chérie, sweet umutima. Nzajya mbyuka, okay, noneho nzajya mbyuka ngiye ngukeyaringe, nkubwire waramutse gute chérie. Eba nkwite n'utundi tuzina twinshi twa cute nka twa. Hello ababunize, ko mumeze neza, ndabasuje, mbahaye ikaze. Ni Joyce wanyu nk'ibisanzwe. Ubu nayo ndi mu rugendo rero, ndi kumanuka muri karitsiye iwacu, ariko mwumve ngo byananiye, biri kungora. Ubu nari ngiye gutembera, uri kumva kubera iki? Aho buriya bano bantu bambara inkweto zihagaze kurenza n'izi, ubundi batambuka gute? Njyewe ubu byananiye, ndi kugenda nigengesere. Ase urusaku ugira koko mami, wumva uce mu nzira batari bugukamere, aho ntabwo ihagera. Yesu wesha, mwaje mukamfasha. Kamerama wambabari ukaza ukamanura, mbabarira mani, waje mani, ngwino. Manuka. Sha wambabariye. Sha, mwaje mukamfasha. We, bano bantu bambara inkweto zishinze buriya babigira. Joye, urumva inkweto zimeze ute ndende? Shabika, waje ukamfasha yo. Reka mami agufate. Ukamfata. Oya, byihorere, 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 nyura Mami hariya. wazi Nyura hariya. Bika, ngwino man. Ntabwo. Joye, manuka. Umuntu agushyira, umva, mwumve ngo hananiye kuhamanuka, hananiye. Mami. Amashe, urabona ntambaye neza? Dore urabona ntabukereye, urabona ntaragiye kuri taille. Oh my God, mana we, ufite ubwoba bw'iki? Mu kanya nje kukureba. Ufite amandazi, mama she? Ufite amandazi? Ishe, bite, mana yanjye we? Mama she, wahise ujya ku kazi ko numva nshonje, mfite inzara? Mu materaniro. Yes. Reka mbanze nkuremo iyi myenda. Ni ukuri bika, ariko bika, nta bushuti ugira mu buzima bwawe. Oya, reka. Ni ukuri kw'Imana, mu ndebera abamotari baparitse bari kwitegereza Joyeuse. Yesu we, ni ukuri mumfashe. Uzi ikintu kimanuye hano? Ukizi wahaseka. Ikintu cyatumye nambara neza, mwemera kumanuka hano, nkagira Ukagira ute? Nyine nkambara neza. Joye. Kati, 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 kati ho gato. Action. Mw'Abanyarwanda mwe n'Abanyarwandakazi, prank nsigaye mfite zizankorera ishyano. Muri kumva gutya, nagira ngo mbereke ukuntu kumanuka byanze, ukuntu kumanuka byananiye. Mana yanjye, ngira ngo mbabaze ba bantu mwirirwa mwambaye inkweto ndende. Se Joye, izo nkweto urabona aho ngaho kuhamanuka birakugendekera gute? Man, ibaze nguye kweri. Banyarwanda, ubona Joyeuse, reba ukuntu arimo kumanuka kibuno mpa amaguru. Oh my God. Yego. Se wenda hamanukane. Ibaze ntuzi na ngase, ngwino umfashe. Ubwo se ufite imbaraga ziri bumanure? Mbabarira. Joye. Karame. Uri kubona aho ngaho izo nkweto zimeze gute? Mbonye umuntu ugiye kumanura sha. Yego sha. We, yumureka. Banyarwanda, Banyarwandakazi, prank ziri kujya zigenda zinjyana. Hari umuntu muzi ngiye gukorera prank. Bamwita, ngiye gukorera Diaspora prank. Diaspora abantu muramuzi, nikundana na Dotayemu bari bamuzi. Na Dr. mu bari bamuzi. Nuko asanzwe aba kuri iyi mihanda. Akina kwa Regis. Ah, nengera. Bamwita Diaspora, akina filime kwa Regis. Ubu ngiye kumukorera, ngiye kumuhamagara. Mana umfashe, Mana nsenga, Mana ngira gute nimero yiwe icemo, kuko mwa bantu mwe ngomba kujya mbaha ibintu bya danger. Ndabizi ibintu nkora biba bigomba kubashimisha. Aho ngiye kumukorera prank, nkamubwira ni nkareba ukuntu ari bunsubize. Nibyo ngiye gukora. Mana we, umbabarire. Umunsi umwe nzanahamagara Kirisizi, umubwira ati ndashaka ko dukora. Mana we, ibi ni ibiki koko? Gahunda zanjye zirangiritse. V n'est pas disponible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you dialed is Ntabwo irimo. Ngiye kugutungura ngo ubwire undi muntu ukorera prank. Mumbwire. Hmm? Mbwira umuntu na Mukubwire. Ngo ndashaka ukorere ndera, ndashaka wenda. Ngira inama y'umuntu nakorera prank kano kanya bigakunda. Munge hamagara Regis. Regis, Regis, Regis wapi? Eh? Regis, Regis ni boss wanjye, we ntabwo namuhamagara. Oya, none se si prank? Turabimubwira ko ari prank. Oya, we ntabwo namuhamagara. Mbwira undi. Oya. Mbwira undi, mpamagara indera. So wambwiye undi mwa. Undi ni uwuhera? Banyarwanda, banyarwandakazi, mungira inama y'umuntu nakorera prank bikaza kumurenga, nkamubwira ati ndifuza ko dukundana. Umva bukatinze, tubanze turebe uwo twakorera. So guys, mumbabarire, ndabihinduye. Ngiye guhamagara umukobwa udutera, udusiga makeup, ari usiga makeup bano bantu bakomeye, mubwire ngo nifuza ko dukundana. Ni prank, numva ukuntu arabivuga. Umva bika, Imana imfashe, Imana imfashe musangeho. Ni umushuti wanjye udusiga makeup, ni umushuti, ni umukobwa Joyeux wa Juno. Umeze ute, Riri? Meze neza bu. Ko nakubuze wewe? Wallahi ni danger nyine. Usigaye uri mu bikira? Nzariyo yanyise, nditahira ngewe. Uba rero nkubwire. Yo. Riri, umva, nifuzaga nyine ko dukundana. Yego chérie, wakunda ukundana nande? Nyine nifuzaga ko njye nawe dukundana nyine. Nyine se si ubyumva nyine iby'abakobwa nyine, kwa kundi umukobwa n'umukobwa bakundana, n'umuhungu n'umuhungu bagakundana. Oya se. Ni ukuri nabishakaga pe. Urakeka ko dukundana mu buhe buryo? Nyine dukundane, ntabwo ubyumva bika. Umva baza, reka basoseke hasi. Ahubwo motari ntagende gake, genda gake bro, genda gake, amatwi urashaka kuyumva, hagarara wowe. Uri kujya se Riri? Uri kuri moto? Ndahagaze bro, ndahagaze, reka babanze bamubwire neza, okay. None se Riri, kubona abahungu baduhemukira, ubundi twakikundaniye turi abakobwa, dukundana n'abahungu bakaduhemukira. Ubwo rero njyewe nari nafashe umwanzuro, ndavuga ni ngomba gushaka umukobwa tukikundanira. Kandi iby'abahungu wabihaze? Ibi by'abahungu nabihaze, ndi kumva nshaka umukobwa, akaba rero tuzajya twikundana. Buriya abakobwa bajyana imico myiza, buriya ni n'abana beza. I know. Noneho twikundanira nyine nk'uko wakundana na boyfriend se? Tugakundana nk'uko wakundana n'umuhungu. Yego bane yanjye, mu Kinyarwanda nyacyo ubwo ngubwo ni abagwe, ni abatinganyi. Eh? Ni abatinganyi, ni abagwe, babivuga gute? Ntabwo mbizi, ni ukuri. Nyine ubwo ngubwo byaba bitwa ko kundi tubona abahungu bakundana n'abahungu. Araseka k'abahungu bagihari bafite umuco. Urakizera ko hakiriho abahungu koko, Riri? Yego, barahari. Kubera icyo wataye ibyiringiro y'uko ushobora kubura umukunzi mani? Ni abahungu bakibaho. Ngewe ubu ngubu mba numva nta n'umuhungu nkeneye mu buzima bwanjye. Umva, iyi modoka igutaye ku cyapa, urumva mani, urahagarara ukongera ugatega iyindi. Ubwo se ungiriye inama yo gukomeza nyine gutegereza? Nyine nkugiriye inama ngo fungura umutima wawe, urukumva, wiyiteho, wikunde cyane. Abasore b'u Rwanda ni beza, usibye n'abo mu Rwanda n'abandi bo mu mahanga bazaza baturutse impande zitandukanye kandi baguhitemo. Nose Riri, uranyanze? No, urabizi ukuntu ngukunda bya danger. Bya danger, uri akana keza, uzi kubana neza, mbese ikintu mama waguhaye urabyibuka neza ukuntu ukinzaniraho mwa tukagisangira. So you are my best friend, ariko ibintu byo gukundana n'abakobwa wowe byorera, ariko nyine ndagukunda pe, bya danger, ariko Ubwo umwunda nka murumuna wawe? Joye, ubwo ndashaka kumbera chérie. You are my Njyewe nashakaga kumbera chérie, sweet umutima. Nzajya mbyuka, okay, noneho nzajya mbyuka ngiye ngukeyaringe, nkubwire waramutse gute chérie. Eba nkwite n'utundi tuzina twinshi twa cute nka twa turi nyine nkunda kukwita. Ukanazi uko Ngukeyaringe, nkwite ukuntu wiriwe, ndetse ngusohokane, ujyane muri brunch. Joyeuse. Sheraton, ujyane ahantu henshi hatandukanye. Ariko kandi ibintu byo gukundana man, twaba tubaye abatinganyi bro. Wahape. Ubu ndashaka ko ujya uraza ukambona bisou. Ndashaka ko ujya uransura ukamba bizu. Njyewe nashakaga kuzajya unsura nka kuriya dotemu yansuraga tugasomana. Okay, njyewe nzajya ngukunda nkuzanire n'indabyo, so ninaguhobera uhobere nyine nguhe kisi ku itama. Unzanire na ni oya riri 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 riri, niba ari abantu b'ibigoryi nitwe riri. Ibaze ko nandi kugukorera prank. Ni wowe mukobwa wa mbere nabonye wahemukiwe n'abasore ukaba udashaka gukundana n'umukobwa. Barambabaje bagakubitwa n'agato, ariko bro ntabwo uzakundana n'abakobwa nyine. Ubu ibisore biri hano hanze mani binegereje bishaka kunsitamira hejuru n'aka gatima keza nisigiye. Biri jya unzanira indabo, ujye umpamagara mu gitondo umbaze uko meze na nimugoroba. N'igitipe cyiza kigiye kuza cyakoze umubiri kimeze neza joye. Umva riri, umenye ko nandi kuri kamera cyakora numvaga kubera ukuntu wababajwe numvaga uri buhite umbwira ati dukundane. Genda. Njye nta muntu wambabaje kandi njye ntanarabababariye abambabaje, kandi njyewe nyine ubwo igisore kimeze neza kigomba kundamo urukundo ngomba kugikunda kurusha uko nakunze aba mbere wa kino. Shangiye biragoye pe. Wowe ntabwo urakira ibikomere bro, uracyari umwana, ukwiriye gukura nubwo umuhungu yakubabaza ukababara mani. Riri ngaho mpa amakuru y'ukuntu uhagaritse motari yari agutwaye cyangwa cyo ngira abantu bankunda pe. Nahagarara umuntu tutahuje amaraso ntabwo yanera ubwoba mahano. None se ubu urihe riri? Ubu ngubu se ubu njyewe nyine nagiye kwiyubaka, nagiye gukora. Riri bayi rero, ubwo tuzongera tuvugane. Ndagushimiye kutangira inama mbi, Imana iguhe umugisha. Amina. So guys, uyu ni umukobwa w'inshuti yanjye, uretse kuba muzanamubona no muri video yanjye, ni we wansize make up nagize anniversaire, muzanagenda no munamubona, niwe uzadukorera make up kuri video yanjye y'indirimbo. Mu mugani akora neza. Ubu ngubu mbibutsa ko Joyeuse wa June ubu ngubu afite indirimbo nshyashya, iyi myenda izagaragara muri video yanjye y'indirimbo. Ariko muri kumbona bika uri kundeba, iyi myenda nambaye gutya nambaye bizagaragara mu mashusho y'indirimbo yanjye nshyashya igiye gusohoka. Nshimira mwebwe mwabanye nanjye, kandi nshimira abantu bankunda. Buriya Riri nawe ari mu bantu bafite urukundo rwa nyarwo, ibaze yaratangiye kwiheba yewe. So ndabashimiye rero, mugire ibihe byiza, Imana ibarinde kandi mukomeze mugubwe neza mu byo mukora byose. Ibiganiro nakagaruka kandi nawe ubutaha. Bye bye.